Mwatura. Abarya bararya. Umeze ute, tura? Aha nahese, aho hanahe? Bamvuye kwigara. Uvuye kwiga? Dayabera. Uri Shago. kwiga ibiki se? Uri kwiga ibiki? Amashuri da. Amashuri? Ababyeyi nabo hari igihe baturusha, barashaka ngo nzabe ngo perezida. Wah! Uraba perezida w'ibiki se? W'igihugu kera perezida. Umva, reka manze nkubwire, ibyo ngibyo bavuga bari kwibesha. Isanga suza tica vuba, suza tica tura vuba. Uburaro uzabuzana ku kigo, ubuzana iwanyu iwanyu. Ariko se nkubaze, Amafaranga. Uyu ni papa wawe? Amafaranga avuye bishyura se niba Kuba yishyura. Waza ugira ikinyabupfura, azavuga. Utazazunguramo. Kuramo wowe utagize ngo yarancumuje, yarancumuje cyane, arancumuza. Ugucumuje gute se? Rwose yarancumuje. None se subize nkibara kwa Rubangura, bara kwa Rubangura, uriya mugore nabaga mu nzu pe za nyina, nimba ari na nyina simbizi, nabanaga na petit frère, si umuzi? Petit frère uramuzi? Ariko umugore yarandambiwe, yananye abana nanjye ndabashukuye. None abo bana wabasigiye nde? Namufata mu izosi muni yagize ngo niwe ngiye kuniga, nzamurangiza. Yagize ngo niwe nize. Wambwiye ko ushaka kujya ku ishuri. Ku CV wabikubwiye? Nyine niwe wabimbwiye. None. Aho ngomba kukujyana, sindi umukozi wa papa wawe. Ese gute njyewe unjyanye ku ishuri uko ubundi? Reka nkubwire kare, njyanye kwiga ubutegengana. Aho ubundi warivuyemo. Njyewe ikintu ndakora, ndagushorera byitirewe ko nakugejeje ku ishuri, ibyo ukora si bindeba. Wandagiye inzira zituma mva mu ishuri nkarivamo. Ikintu ukora rero, wowe uzaza uzabwiza ukuri papa wawe, mubwiye ko udashaka. Mubwira ati sinshaka kwiga vi. Ruriya rusaza se rufite uruhara rwarize rwo, reka ntuzabona abasaza bafite ibihara, uzamenya ko batize impamo y'Imana. Ahubwo se Imana, uyu munsi se uraza kumpangira akantu kawe? Nkupangira iki se? Bya bintu nabonye ujya unywa amana ugatuma gusa. Ah, gatomaguza ivu. Nanjye ndashaka gutuma. Gatuma amabyi agicucu, agatuma amasazi mu kanwa. Sawa, njyana kwiga, ndaza kukwirukanisha. Rero tujye jya imbere ngire. Ngire nagiye gaswita. Ndakugeza. Kuzana mu bintu byo kwiga, jewe kuba atarize ibyo yaguhaye akazi atatarize. Amakazi nyine ni uko twahuriye ga papa wawe, twahereye mu wa mbere, mu wa gatatu, mu wa kane, Reka mukire kandi. no muri garidiyene twariganye. Niho tugere mugeze si iki kigo twakigezeho. Wowe barara bakwiruka. Ngwino tugende. Gusa akirukana. ikipapu kakinyima amabere. We Boneri! Karame! Ngwino hano. Ze bimeze bite? Gigi. Ese wamukoze ntaraza? Ariko se yewe narumva ariko yajyanye wa munyeshuri ku ishuri, Uriya nawe amaze kunanira. Nese ubu Wagiye mu gitondo. Wowe se wize ryari, wize? Iki kigoroba. Ariko ubona turabura atamaze kunanira, ubona atanywa ibiyobyabwenge, kandi ubona we baraje babikwanga, eh? Ari kunywa. Ngo iki? Yamubonye agiye kubigura haraye. Uzancungire, nzamufata mu izosi muni yagize ngo niwe ngiye kuniga, nzamurangiza. Yagize ngo niwe nize, yagize ngo niwe ndangije. Uy, Uzancungire gusa we, uzambonere anywa ibimogi cyangwa ibitabi. Uzanzana ku ishuri igihe cyari igihe Tuzaza ni igihe woroshye ku kirego cya tura. Ninde wari uzagiye kwicara? Uzagira ikinyabupfura. Mvura si kimwe pfekereza iki? Ubu ni sangara Suza tica vuba, suza tica tura vuba. Uburaro uzabuzana ku kigo, ubuzana iwanyu iwanyu. Ariko se nkubaze, Amafaranga. Uyu ni papa wawe? Ni n'umukozi wo mu rugo. Amafaranga avuye bishyura se niba. Kuba yishyura. Waza ugira ikinyabupfura, azavuga utazazunguramo. Kuramo Wagure. Hano ntabwo. We uri mwarimu, uri umukozi nawe. Jyana n'umunyeshuri wanyu, azaza azagaruke azanye na Rwose papa. yaratunaniye, ndabibwira papa. Mujyane Yaratunaniye. azagaruke azanye na papa. Mujyane none. Dutahe. Ugeze ku kigo se? Dutahe kuko Mujyane hano, mugende mwese. Icyo uri kose, abarimu mwabayemo. Ako mwarimu mwazamwumvikana, mwicaye mukumvikana, hari Va mu ikibazo? nzira, va mu nzira, ibijyanye Ari byarangiye. kuri kunkoraho tica genda. Wowe nk'umukozi byarangiye, wowe ngiye kugukubita ku buryo wicuza. Aha, tahi we, taha usibangije ku kigo. Uyu munsi uri kwa kangahe? Bo, ibibaho byose ubyirengeye. Wegere ubwire viye ngo Ngiye kugenda mubwire. Namugije ku ishuri. Akareka uramiki, uramiki, ndavuga ko wananiranye, wacitse. Bivuga ko biva. Bo nagiye. Ni ukoshye. Ibintu ukoshye. Uyu munsi turi kwa kangahe? Ntabyo nzi. Ntabyo uzi. Ufite imyaka ingana? 9. None tugiye kwigisha Bob Marley n'abandi bose. Asa abarimu mwabayemo. Mwese hamwe muri studio. Umbwire iki? Ehe. We buriya ariko ubwiye utwo tuntu tw'udusazi uba ushaka kuza gucishiriza mu mutwe, usomyeho imyotsi ibiri batwubitaho amazi amwe. Muri make wabaye igikoni, wabaye igikoni. Sindi bikubwiye ase watuje ko kino kigo viye yakishyuye. Taha, uzagaruka uzanye na papa Wowe wawe ntabwo uri cyangwa security na yateretse turiya. Na sekirite namwiruka nkanswe wowe. Wowe umwiruka. Mwese muva hano. Wese uri master w'iki kigo. Inde? Ahubwo ufite inkoni. Uzi- Ibanga amagara yawe. Nyigukoze. Uhozeho iyo nkoni, ibanga amagara yawe, nimba wumva wiyumva uhozeho iyo wako watuje iki watuje. Ntabwo wanyinjira. Ninjira sura urakora iki? Ahubwo uraje upfe, uraje upfe wowe. Ndagukubita wowe. Ariko viye ntabwo yabishyuye. Yarishyuye, ariko yishyuriye umwana, ntabwo yishyuriye ikiraro. Sohoka hano, sohoka hano sha. Watuje tugatwara ibintu gake, watuje tugatwara ibintu gake. Urabona ko ushaka ari ukurwana noneho. Urarekura, nturekura? Tuze dutware. Okay. Reka twumvikane nawe. Twumvikane. Amahoro niyo meza kurenza ibindi. Iki kigo vesi yakishyuye. Yishyuriye ikigo cyangwa yishyuriye umwana? Yishyuriye umwana ari wende. Witwa nde nk'ubu? Ahubwo we barakwirukana ndagasa. Ntacyo wanyura. We nta nubwo uzi n'umwana wigisha. Kereka naramubyaye. Ahubwo basi tugende, ejo uzagaruke wiyogosheshe, sibyo? Hano kuri nuza kuri babyeyi akajya kwigushisha. Wumva? Umusazi. Ageze mu wa kangahe? Mwiga mu wa kangahe? Ese hano umusimu ufite kugeza mu wa gatanu, kugeza mu wa gatanu. Ugiye gukora icya leta, ugenda. Icya leta se bagikorera mu wa gatanu? Genda uvane hinuza ubwo Mbanze ubwo ni bunyobwa. reka mpate ku kabari. Oya, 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 bari ntabwo. We bazakwirukana wallahi. Genda. Sha, ni ibintu byandambiranye amezi menshi cyane twaraburanye, ariko ari umukire uriya nsigaye nkorera muri iyi minsi bita Gahima. Gahima. Ni Gahima. Gahima. Ariko izina rye nyakuri babwita Gahigi. Gahigi. Ni Gahigi bitsindagira, ariko winsekera urabona nshimishije. Ntabwo rero nshimishije, so kansegera unyereka amenyo. Reka nagura umukobwa ngo basi uzama akabizu muhobere. Ako nanakaguha. Numve ari byiza. Ako nanakaguha ugashaka. Ngamye ese wabyemera? Ntabwo wabyemera. Nabyemera. Rero wa mwana we rero, sha, hari ikigo njyanye ku ishuri. Mana we, umva kiranduhije. Bamwakiriye ute se? Agezeyo nawe atwana na tica, nanjye ashaka kunkubita. Ashaka kugukubita? Ari hagana he? Musize inyuma hariya ku kigo, uwo bita Tura si umuzi cya kigo kiba Uwo kigize ndamuzi. imbobo kimwe ibimogi. Byari mu by'iyi minsi wowe agasa. Ibijumba byiza, barya bararya. Salama mwatura. Abarya bararya. Umeze ute Tura? Aha nahese aho hanahe? Bamvuye kwigara. Uvuye kwiga? Ndayabera. Uri Shango. kwiga ibiki se? Uri kwiga ibiki? Amashuri da. Amashuri. Ababyeyi nabo hari igihe baturusha ngo barashaka ngo nzabe ngo perezida. Wah! Uraba perezida w'ibiki se? W'igihugu kera perezida. Umva, reka manze mubwire, ibyo ngibyo bavuga bari kwibesha. Genda ujugunye ibyo ngibyo, ibyo bikapu byose. Ahubwo se umva, Wowe ufite imirongo mizima. Icyo gikapu ubwo wakagombye kukigira urubiko rw'amasigara, ukaza ugenda Hano bajya kubitamo isi. Ukagenda ucuruza kugira ngo witeze imbere. Ufite ikibiriti se ngo tunywe ifegi? We data we. Uragifite ikibiriti? Oya, umva, nimugoroba ndakujyana ahantu, uri kubyumva? Nimugoroba ndakujyana ahantu turaza kunywera urumogi, ibintu by'amafege, uri kubyumva? Amayoga, uri kubyumva? Biriya byihora. Papa wawe hajya yiza ngaha? Viye. Habe na nuza na garidiyeni ya mbere habe. Mbese umuntu ugenda agabwira, urumva? Rimwe guteranyaho rimwe ni kangahe? Gusiga urumva ngo ibyo guteranya ngo ni ibiki? None ngashaka ngo ari wowe umenya ubwenge, ngo ube perezida watabayeho. We si yize we. Ariko yaranarwaye ahubwo. Urumva ibyo bintu bishoboka? Reka, reka, reka. Ariko ubundi ucyana. Umva inama ngiye kukugira. Ya kigabo. Ngiye kugutiza ikote ryanje, uri kubyumva? Manza uvemo ikote. Ngiye kugutiza ikote ryanjye, nguhe n'ingofero, ubundi wibere umusitari, uri kubyumva? Ibyo. Sabizeze si umuzi? Sabizeze. Umwe tubona kuri televiziyo na za filime. Guhita wandika izina papa wawe mwihorere, ibyo si nibi. Sabizeze. Wambaye rinete, umeze nka Diamond. Reka ye. Ubyumva? None ko ngo njye kuba perezida. Urabona ko Ah, ya, bikubereye. si kwa buri pa. Nje mu kanya nawe nyikuzanire, uri kubyumva? Ndaje nyikuzanire. Ndaje nyiguhe. Ahubwo ubu noneho Ubundi iki nicyo gihe bavuze ibintu byo guta ibintu by'ibinuza, ntabwo njye nzongera no kubyamba. Ahubwo viye kano gatushi kana botise Ukungana ubu n'umujamu wawe ukimugera kubitaho ikibaho. Utuntu tw'udukara ukuntu, ariko uriya rwarimu. Yagiye. Ugiye kurora inga? Waje se? Ndaje mwana. Akira. Iyi pantaro rero, dore akira, afatwa, wowe wari warayobye sha. Iyi si nzongera kuyambara. Akira wowe. Iyi si nzongera kuyambara. Abazimu bashikuramo. Ubundi ugiye guhita uba umusitari ubu ngubu, ugiye kwinjiza mu kazi, uri kubyumva? Urahita ubona itandukaniro sha. Ubundi bwo mbaye tu. Uzaza uragenda za kora, ugenda uhekenye, uri kubyumva? Ibisiga, ibintu by'amasigara, ibimogi. Yego. Uza urahekenya wowe, kubita ukuri ibintu mu nzira. Ibyo si ni ibiki? Uru rukapu nushaka unarujugunye. Ahubwo twigende. Rujugunye sha. Twigendere. Twigendere sha, ngwino twigendere. Utagize ngo yarancumuje, yarancumuje cyane, arancumuza. Nagucumuje gute se? Rwose yarancumuje. None se subizi nkibara kwa Rubangura, bara kwa Rubangura, uriya mugore nabaga mu nzu pe za nyina, nimba ari na nyina simbizi, nabanaga na petit frère, si umuzi? Ndamuzi. Petit frère uramuzi? Ariko umugore yarandambiwe, yananye abana, nanjye ndabajugunya. None abo bana wabasigiye nde? Hano ngo nzababyangariye. None Ntabwo ubwo mbizi, ariko njye nahise nza i Kigali kwihigira. Ariko ufite undi na? Ubuzima. Ufite undi na? Arakareka, njye nibera ku mubosi wanjye yigaga hirya, ariko afite urwana rwamujengereje sha, runywa ibimogi, ibiyobyabwenge, banza anitera bya bintu byo mu nshinge babyita Byo mu nshinge babyorogaga nka gutyo? Ah, babyorogogamo. Ndumva noneho wabigize gutyo rero. Sha, ubu noneho duhe nta kantu nigejejeho rwose, nakuba nkutayemo basi n'ay'urwo rw'urumogi n'amafega. Urarufite ngo ukandemo se? Ubwo naba natura yambwiye ngo ati mucomeshe, arabye tuburiya n'ibyo ducoma. Ariko uriya mwana rega, uriya mwana wa kwa bosi, njye mugira inama nako natakoze. Jana nakubonye wabinze ikigore cy'abandi, akubwira se wa muhungu we, ibi bintu wihagiye ubuntu uzabivamo. Ako icyo kigore ni mushiki wawe, ni nyoko, ninde, ku buryo muzamuhora mubinyurira? Mubwire, mubwire. Ariko Rusi, komera. Komera cyane. Komera, komera. Ah, ni ikinyamabyi ngo ni turi turi iyo myenda y'ishuri wayishyize? Edukomera. Hmm? Wese. Imyenda y'ishuri wayishyize? Kuvana ibyo bitoki bibi kandi. Ahubwo we kanze. Iki kigo nicyo nakubwiraga cyananira. Kamubwira ijambo. N'uyu. Ese Rusi, wese unzi? Reba uno muntu arashaka gushaka wongeye kwiba. Ubu wakiba. Reba viye, urumva, sureba ubutunzi afite, ntabwo yigeze yiga. N'uwo wamubwira ngo umuryango w'ishuri umeze gute, ntabwo yamenya ahantu Ibyo byo ndabyemera. Azi gusoma. Ngo iki? Baza umuntu umbwira ngo Ntabwo azi gusoma. Baza ko n'amafaranga, urumva, n'amafaranga sinigeze mu wa gatanu primaire. Tegeka ko papa yanamuhaye imetero ngo tuyipime, birananirana. Urumva, baza umuntu abafundi barya ibye byose. Ariko ureba. None aragira agafata imbaraga nyinshi cyane, none iki gicucu we wakinyamabyo, reka banze nkubwire. Sha. Iki kinyamabyo waba aho batera ngo ubu ngubu wo kuteza abasaza kwira. Impamo y'Imana. Mama y'Imana sibi. Umuhigi so. Uri Sha, nimba atari bugutema imyenda y'ishuri wavanyemo yayihebye 30,000 bye na Wewe bitanu. Rusimbi rero, urumva, niwe mugabo natanga. Reba kano gakoti, uri kukabona? Ndi kukabona, ndi kukabona. Ubona nuko nakuyemo rinete. Kari no kunyerera. Noneho Kuko uri guhumura se. Ubu harimo agaparufu. None urebe nino n'inotisi, uri kubibona? Bari kunyambika ubusu nyarishango njye kwiga. Nese ibyo ubona wabivamo? Dore ukuntu nari meze mbere, urumva, kubona nambaye biriya, none utureba n'ubu ngubu, uri kubyumva? Ubu iki kigegera kirimo kirashyigikira aho cyakashyigikiye ngo kinkure mu ishuri, nibwo cyanjye gifatanya na mwarimu ahita Ako anyiruka. Mushyishyirizwa gute? Jewe papa yambwiye Wereka mubwire. mujyane ku kigo, noneho mugejejeyo ashaka kunkubita, ahita ndabyibagiwe. Ubyivugira ibyo wari unkoreye. Ngo muhe ijambo rya nyuma. Gukubita. Bavuye ijambo rya Wageze mu rugo ubibwira se? Yageze yose, dore tukiri mu muhanda. Oya. Abo Ubu bumva ijambo rya nyuma. Ngenge kwitahira. Abagabo b'imbwa, sinzi ukuntu babaye. Ino mbwa y'umugabo ngo Rusimbi, imbwa y'umugabo, tuvuye mvuye hariya Rero ku niho kigo cyawe. cyabereye, urumva? Hano cyabaye ikipfu. Ntabwo ariko Aha niho tugihura. cyabereye igipfu, uri kubyumva? Kiza kizana ibigambo nk'ubu kiza kikwisinga. Ariko nakubwiye songere kunsekera, nakubwiye Ahubwo songere ijambo rya nyuma nshaka kunsekera. kukubwira kugira ngo mpite nikomereze. Wanyeretse amenyo kabiri kangahe? Uyu None munsi- nongera kwenyereka ndahita nyakura. Uyu munsi wowe turi kwandika gasigaye mu rugo, ntabwo hari icyate cy'ibisheke se? Ntabwo gihari. Reka barananiranye. Ubusa uri muri hanyaguza. Ubu wagiye ku rumogi. Uri kwihatuza ibiti. Wararunywaga. Wowe kuri umwe ufite abana, ubu uri kwihatuza ibiti, ntabwo Abana ntabwo muri salo muzi harimo kirida. Ahubwo reka nkubwire ngo uyu munsi ntiwibeshye ugera mu rugo, ndakwirukanye, byageraho birarangiye. Uzana umusazi mpita mbwira vuye ko ari wowe mwemeye uniform. Nimba uri wowe uri gahigi wampaye akazi. Yose iyo ndifomu yataye, uzi ahantu yayitaye? Uyu Sinzi inyana uyu y'imbwa wazijyanye nayisize ku kigo yari inyishe. nigende. Yose bage, igikapu yari afite kiri hecyo? Sha, wimbaza ubusa, wanindiwe. Rero urabibazwa. Salama fiye. Ariko noneho ntabwo. Wagwa wagwa. Mbese bite, petit frère? Uyu ntabwo wambwira ngo yagiye ku ishuri. Ite wiga. Ite wiga, ariko ibyo bintu baba muri kuzana ni ibyahe? Ite wiga. Murara ngo ni fiye dagasa. Ako fiye. Reba. Imyenda bajyanye ku ishuri. Ese nambaye ni uzamu nambaye ubusa. Iyi niyo bajyana ku ishuri. Usabye nugurira ibyenda bya byabyo. Reba ukuntu mbere uri kubibona. Nubwo unashaka kugenda ugatura turu Ahubwo si tudusura. umukozi mwajyanye wari Amwirukanye. wagize ute? Amwirukanye. Umwirukana hano, umwirukana hano ni kwa Wasasinde kura wallahi. Mwirukana hano waramuzanye? Hano ni kwa data ari. Eh? Ni kwa data. None wamwirukanye. Rebera fiye. Nzanira ikibando, nzanira inkoni, nzanira inkoni, nzanira inkoni, nzanira inkoni. Nujya kuzana iby'inkoni ujye kwa so, najyana ni kwa data. Bro, birumvikana. Ujye kwa so. Ariko tu Yewe, ni urumogi rwigendera, yewe yewe yewe. We na Mary, urumva, we na Mary bamushaka kuzana ibintu bya daje, sibyo? Ujye kwa so. Reka wiyambikishijwe Ujye ibigofero. kwa so, na Mary ajye kwa se, ahubwo makutana. Iki si igikunda. Hano ifu utagiye kumenyera nawe. Ikintu ushaka kunyica. Jya kwa so. Jya kwa so, na Mary ajye kwa se. Hanyuma bite birangiye. Afite utazongera kumwita Yewe abaganga. data we. Rero reka nkubwire, igihe hari kera, sibyo? Ubwo narakuze. We wiza ngahe? Niba ushaka kumatira ibintu byakoze. Niba ntarize, wowe ushaka utiga. Hanyuma wabwiye uwo muhungu mwicaranye akajya kwiga. Ntabwo yize mu gitondo. Yize mu gitondo, siyo yagiye kwiga. We wari uhari. Ubwo Nzanira inkoni sha, mwamba kubita. Uzanye ingore wa Wese uryame hasi hasi. Viye wala Hasi nawe ngo ntiwize. Do. Nize. Wallahi ngo ni wala. Nzajya kubaza. Mwana na se barasaze, uzi ko uraheguka.